tega amatwi wumve mana. Ese uzi ngo uriya wita sister wawe muravuka? Akomanze dupfa iki? Basimba buri kintu mbwira ikintu dupfa. None ibi bintu nkoreye nawe. Urambaza iki se ko manyoko wanjye gira abanyana yimbwa? Warariye urabyimba byimba budufu uraryurahaga. Urabona ukuntu ngana? Ingaruka ni wowe naje kubimenya. Mushiki wanjye, wowe? Wowe? Uriyice uraho ngaho amazi urimo urakoresha uko wishakiye. Wicaye ku ntebe mu bintu bya data, ibintu bya data. Icyo nakubwira cyo ni kimwe. Ntabwo urabona. Ya, tani ya mushiki wawe. Wese urikumva namuyoberwa. Va kuri ibyo wane icyo nshaka no kuza kumutegeka mufata ku ngufu ukuri bwa bigenze nawe ubizi none ikindi ndashaka kuza kumva umpamagara umbwira ko byarangiye mani kuki ushaka kugirana nabe mushiki wawe aba bana ko nabareze neza na rwango naberetse manzi iyi myitwarire ayikuye he koko Kuba wanjye ndamuheje musobanurira koko